Twige Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twige Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somo Menye, ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some. Abanyeshuri bo mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza, ndabasuhuje bahaye ikaze mu isomo ry'uyu munsi kuri radiyo. Muri kumwe n'umwarimu wanyu Sonia. Murasabwa gutega amatwi mwitonze amabwiriza ngenda mbaho. Muriteguye? Muri abana beza. Reka dutangire. Mu isomo riheruka twize uko akabago gakoreshwa. Ninde watubwira akamaro k'akabago mu nteruro? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe akamaro k'akabago mu nteruro. Byiza cyane. Akabago ni ikimenyetso kimeze nk'akadomo. Gakoreshwa mu kugaragaza aho interuro irangirira. Iyo urimo gusoma ukagera hari akabago, uraruhuka mbere yo gutangira indi interuro. Nyuma y'akabago, interuro ikurikira itangizwa n'inyuguti nkuru. Twige Ikinyarwanda. Babyeyi, umwandiko tugiye gusoma muri iki kiganiro uboneka mu gitabo cy'Ikinyarwanda cy'umunyeshuri cyo mu mwaka wa gatatu ku rupapuro rw'194. Niba umwana ataragitahanye muhira, wagisanga kuri murandasi ku rubuga rwa Reb rwitwa e-learning.reb.rw. Niba ubasha kugikuraho, wakireba ukajya kuri urwo rupapuro rw'194 tukajyana. Niba kandi utabasha kugikuraho, ntugire ikibazo. Urabasha gufasha umwana wawe gukurikira isomo utagifite. Reka twumve aka karirimbo mu gihe mwitegura. Ndakunda gusoma mbiha umwanya uhagije, kandi ukunda gusoma ufata neza ibitabo. Ababyeyi bamfashe, mwarimu na wamfashe, inkuru nziza mudusomera zidukunda. Gusoma kandi yo dusoma niko twunguka ubumenyi. Ngaho nimuduhe urubuga rwo gusoma. Nimuduhe urubuga rwo gusoma. Bana tujye dukunda gusoma. Nge buri munsi mfata iminota 15 nasoma ibitabo. Abana bazi gusoma neza nibo batsinda amasomo neza. Tugiye gusoma umwandiko mushya witwa Umuduri wa Kaliza. Ku bafite ibitabo byanyu by'Ikinyarwanda, murambure ku rupapuro rw'194 kugira ngo tuze kujyana. Ku badafite ibitabo namwe, muze gukurikira uko nsoma kugira ngo bize kubafasha gusubiza ibibazo byo kumva umwandiko. Nk'uko nababwiye, umwandiko dusoma uyu munsi witwa Umuduri wa Kaliza. Ngaho mwese nimurebe iyo shusho iri munsi y'umutwe w'umwandiko wacu. Murahabona iki? Nge ndahabona umwana urimo gucurangira umuduri abandi bana bicaye munsi y'igiti. Abana bameze nk'abateze amatwi indirimbo icurangwa n'umwana urimo gucuranga umuduri. Siko se namwe bafite ibitabo mwabibonye? None se mugendeye ku mutwe w'umwandiko wacu Umuduri wa Kaliza, niyo shusho tumaze kuvuga iri mu nkuru, muratekereza ku mwandiko wacu za kuvuga kuki? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe icyo utekereza umwandiko wacu za kuvugaho.
cyangwa ubivuge mu ijwi riranguruye niba nta wundi muntu muri kumwe. Ni byiza cyane. Nimuze rero kwibagirwa ibyo mwatekereje, kuko turaza kureba niba ko kuko mwabitekereje ariko bimeze mu mwandiko wacu nyuma yo gusoma. Reka rero mbanze mbakanye k'iminota ibiri mubanze musoma umwandiko wose. Mugerageze kusoma neza mu ijwi rituje kandi mwibuka kuruhuka hari akabago. Hanyuma nanjye ndaza gukurikiraho murangije. Ngaho nimutangire. Mwibuke ko umwandiko wacu uri ku rupapuro rw'194. Ugiye gukurikiraho gusoma. Mu gihe nza kuba nsoma, hari ibyo nza kwitaho. Ndajya nsoma buri jambo neza uko ryanditse. Ndajya nkurikiranya neza amagambo agize interuro kugira ngo yumvikane neza. Ndajya kandi nsoma nihuta, nduhuka aho biri ngombwa, ndetse nkoresha n'amarangamutima bitewe n'ibyo nsomye. Ngaho nimukurikira uko nsoma kugira ngo namwe muze gusoma neza nk'uko nabikoze. Biraza no kubafasha gusobanukirwa uko amwe mu magambo yagendaga bagora somwa igihe mwasomaga. Umuduri wa Kaliza. Kera abaturage bo ku gasozi ka Rorero ntibabanaga neza. Abo baturage bahoraga mu ntonganya n'inzangano za buri munsi. Nta muturanyi wasuraga undi cyangwa ngo mutabare igihe agize ibyago. Umusaza mu nderere yabibona bikamushavuza. Atangira gushakisha icyo yabikoraho. Umusaza banga umuduri. Yigisha imfura ye Kaliza kuwucuranga. Nyuma y'iminsi mike, Kaliza atangira kujya acuranga indirimbo z'amahoro. Nimugoroba yahuzaga urungano rw'abana baturanye, akabakirigitira umurya bakanyurwa. Abana bose bagera iwabo, bagasubiramo indirimbo z'amahoro Kaliza yabaririmbiye. Kuva ubwo, indirimbo za Kaliza zikundwa cyane n'abantu b'ingeri zose. Abana baziririmbiraga iwabo, ku ishuri no mu bitaramo. Injyana n'ubutumwa by'indirimbo ze bikanezeza ababyumva. Izo ndirimbo nziza z'amahoro zakoze ku mitima y'abaturage. Bose barahinduka babana neza, biberaho mu mahoro n'umunezero.
Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu. Abana, muri uyu mwandiko tumaze gusoma, harimo amagambo nshaka ko dusobanura kugira ngo bize kudufasha twese kurushaho kumva umwandiko wacu. Ijambo rya mbere ni imfura. Reka nsubiremo. Imfura. Dusubiremo twese. Imfura. None se bana, muzi icyo imfura bisobanura? Imfura bisobanura umwana wavutse ubwa mbere. Reka ndikoreshe mu nteruro. Karekezi na Mariza bamaze kubyara umwana w'imfura. Abana, mushobora gukora indi nteruro irimo ijambo imfura? Ngaho nimuyikore. Muyibwire umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane. Nimukurikire twige ijambo rya kabiri. Ijambo rya kabiri ni zabakoze ku mitima. Reka nsubiremo. Zabakoze ku mitima. Dusubiremo twese. Zabakoze ku mitima. None se abana, muzi icyo zabakoze ku mitima bisobanura? Zabakoze ku mitima bisobanura zarabashimishije. Ngaho nimutega amatwi imbaho urugero rw'interuro irimo ijambo zabakoze ku mitima. Indirimbo abageni baririmbye zabakoze ku mitima. Abanyeshuri, mushobora gukora indi nteruro irimo ijambo zabakoze ku mitima? Ngaho nimuyikore. Muyibwire umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane. Reka nongere mbasomere umwandiko. Uko nsoma, ndashaka ko namwe mukomeza gukurikira kugira ngo bize kubafasha gusubiza neza ibibazo nza kubabaza nyuma yo gusoma. Umuduri wa Kaliza. Kera abaturage bo ku gasozi ka Rorero ntibabanaga neza. Abo baturage bahoraga mu ntonganya n'inzangano za buri munsi. Nta muturanyi wasuraga undi cyangwa ngo amutabare agize ibyago. Umusaza mu nderere yabibona bikamushavuza. Atangira gushakisha icyo yabikoraho. Umusaza banga umuduri, yigisha imfura ye Kaliza kuwucuranga. Ngo yigisha imfura ye Kaliza. Abana, muribuka iki ijambo imfura bisobanura? Bisobanura ko Kaliza yari umwana we wavutse mbere y'abandi. Ngaho nimureke dukomeze dusome. Nyuma y'iminsi mike, Kaliza atangira kujya acuranga indirimbo z'amahoro. Nimugoroba yahuzaga urungano rw'abana baturanye. Akabakirigitira umurya bakanyurwa. Abana bose bagera iwabo bagasubiramo indirimbo z'amahoro Kaliza yabaririmbiye. Kuva ubwo, indirimbo za Kaliza zikundwa cyane n'abantu b'ingeri zose. Abana baziririmbiraga iwabo, ku ishuri no mu bitaramo. Injyana n'ubutumwa by'indirimbo ze bikanezeza ababyumva. Izo ndirimbo nziza z'amahoro zakoze ku mitima y'abaturage. Ngo indirimbo zakoze ku mitima y'abaturage? Ubwo bivuze iki? Bivuze ko izo ndirimbo zashimishije abaturage cyane. Ngaho nimutega amatwi inkomeze mbasomere. Bose barahinduka babana neza, biberaho mu mahoro n'umunezero. Babyeyi, nimwibuke ko mushobora gufasha abana banyu gusubiramo amasomo, mubatiza telefoni, hanyuma bagasubiza ibibazo byoherezwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda.
ukanda kanyenyeri rimwe gatatu kane akadirishya hanyuma ugakurikiza amabwiriza. Ahangaha haboneka ibibazo ku banyeshuri bose guhera mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza kugera mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye harimo na TVT. Abana, umwandiko twasomye wabashimishije? Ese muribuka ibyo mwari mwatekereje umwandiko uza kuvugaho mbere yuko dutangira gusoma? None se, ibyo mwari mwatekereje mwasanze bihura n'ibyo twasomye mu mwandiko? Reka turebe niba twumvise neza uko byagenze mu mwandiko twasomye, dusubiza ibibazo byo kumva umwandiko. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo, abaturage bavugwa mu mwandiko babaga kuwuhe musozi? Reka nsubiremo. Abaturage bavugwa mu mwandiko babaga kuwuhe musozi? Niba wibuka igisubizo, ngaho kibwira umuntu mukuru muri kumwe. Niba uri wenyine nabwo wavuga igisubizo cyawe mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Abaturage bavugwa mu mwandiko bari batuye ku musozi wa Rorero. Nimutega amatwi imbabazi ikibazo cya kabiri. Se wa Kaliza yari ahangayikishijwe n'iki? Reka nsubiremo. Se wa Kaliza yari ahangayikishijwe n'iki? Bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe, cyangwa niba uri wenyine uvuga igisubizo cyawe mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Nizere ko mwabikoze neza. Se wa Kaliza yari ahangayikishijwe n'uko abo baturage bahoraga mu ntonganya n'inzangano za buri munsi. Mutega amatwi imbabazi ikibazo cya gatatu. Kaliza yacurangiraga abandi bana indirimbo zerekeye iki? Reka nyisubiremo. Kaliza yacurangiraga abandi bana indirimbo zerekeye iki? Bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe, cyangwa niba uri wenyine uvuga igisubizo cyawe mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Kaliza yacurangiraga abandi bana indirimbo z'amahoro. Abana, ni irihe somo twize mu mwandiko uyu munsi? Mu mwandiko twize uyu munsi, nkuyemo isomo ryo kuba umusemburo w'amahoro. Abana, mwaba mwibuka byibura umunsi umwe umuntu yaba yarabasabye kumubabarira? Ni byiza rero kubabarirana. Somera ku ishuri ndetse n'iwacu ndasoma ibitabo byanjye bifata neza uko bikwiye. Abana, byanshimishije cyane uyu munsi gusomera hamwe namwe umwandiko Umuduri wa Kaliza. Mwabyishimiye namwe. Dutega amatwi umukoro. Uyu mwandiko mukomeze mu somo bwanyu cyangwa mu somera bo mubana mu rugo. Mukomeze kandi mukora imyitozo iri ku rupapuro rw'195 n'196. Niba udafite igitabo cy'Ikinyarwanda, wabwira bo mubana inkuru twasomye uyu munsi. Wasoma kandi ibindi bitabo by'Ikinyarwanda biraho mu rugo iwanyu. Muze kandi gushushanya Kaliza
Se wa Kaliza n'abaturanyi barimo kwishimira uburyo bagaruye amahoro mu baturage batuye ku musozi wa Rorero. Mubyereka bo mubana, mubasobanurire n'ibyo mwashushanyije. Mu gihe muza gukora umwitozo wo gusoma, mugerageze gusoma amagambo n'interuro neza. Mugerageze kwihuta kandi no kuruhuka aho biri ngombwa. Ababyeyi namwe turabakangurira gukomeza gushishikariza abana banyu kwitabira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Turabashishikariza kuzakurikira andi masomo y'Ikinyarwanda kuri radiyo. Nimumfashe dushimire UNICEF baduhaye uburenganzira bwo gukoresha uturirimbo twiza mwumvise muri iki kiganiro. Mwakoze cyane kwigana natwe. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.reb.rw cyangwa kuri YouTube channel yitwa Reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USID somo menye. Kwiga Ikinyarwanda. Iki cyari ikiganiro twiga Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID somo menye ku nkunga y'ikigo cy'abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some.